kubakira muri iki kiganiro cy'uyu munsi. Ikiganiro rero cy'uyu munsi ni ikibazo nabajijwe ndetse ngerageza kugisubiza, ndetse nyirubwite ansaba yuko natambutsa iyi video kugira ngo abone ibitekerezo bitandukanye. Yagize ati, ndi umukobwa ndetse maranye imyaka ine n'umukunzi wanjye. Nagize ibibazo bikomeye mugenzi we bagendana w'inshuti ye magara, ashaka yuko tuba inshuti bisanzwe nk'umuntu ugendana n'umuhungu dukundana. Ndamwemerera kabisa tuba inshuti, tutera urwenya. Bigera aho ngaho biza kuvamo yuko antereta, ngira irari, ngira ndacikwa, ubundi turaryamana. Umuhungu dukundana nawe aza kubimenya, biramubabaza cyane. Ubu hashize amezi atatu yose turi mu bintu by'intambara buri munsi, kuko yaje kuvumbura yuko naryamanye n'uwo muhungu w'inshuti. Nagerageje rero kumusaba imbabazi uko nshoboye kose, nca bugufi mubwira yuko iryo kosa ritazongera, yuko byanciyeho. Sinzi uko byaje, ariko nabonye bingiraho uko nguko. Ndamusaba imbabazi ariko byanze kumbabarira, yanze muri makeya. Nkeneye yuko mungira inama, mungira icyo nakora. Umuhungu wanjye ndacyamukunda cyane, tumaranye nawe imyaka ine nk'uko yari yabivuze. So akeneye yuko mumugira inama, mumugira icyo yakora. Hari rero ikiri kumubabaza kurusha ibindi byose, nyuma yuko icyo kibazo kibaho, aratekereza yuko umuhungu asa nkaho ari kumukoresha ubungubu, uko niba hari icyo akeneye umukobwa aragenda akagikemura. Ariko ikibazo aho kigeze ubungubu, umukobwa aratekereza yuko umuhungu arimo aramukoresha, ariko nta gahunda, kuko nyamuhungu yari yamusezeranyije yuko rimwe bashobora kuzabana. Arabona yuko siko biri kumera, ahubwo umuhungu ashaka gukora revenge, amukoresha ibyo ashaka, ariko nta gahunda yuko babana. Ese mwe murabitekerezaho mute? Murabona yuko bakomezanya gukundana, cyangwa se yagumya agasaba imbabazi kugeza abona yuko ababariwe? Ese urabitekerezaho ute wowe? Iyo umukunzi wawe aguciye inyuma, niki ukora? Ese uramubabarira? Ese wabigenza gute? Akeneye mu by'ukuri ubufasha bwanyu aho hasi muri comment, kuko ibitekerezo muramuha icyo yagomba gukora kugira ngo umubano wabo wongere ukomere. Kuri we ntiyifuza yuko batana, kuko aramukunda n'umutima we wose, kuko ngo niwe rukundo rwe rwa mbere bahuye, na n'ubu bari bakiri kumwe, ariko uwo muntu wabijemo niwe wabivanze byose. Mugire rero icyo mumumarira aho ngaho muri comment, mumubwire ibitekerezo byanyu nk'uko muhora mubikora buri munsi. Kandi mbashimira kuko umuntu umwe ntago wamara ibibazo byose. Niyo mpamvu dukorera hamwe nka family kugira ngo dukemure ibibazo biba bitwugarije muri societe. Murakoze cyane, mbashimira kandi mbivanye ku mutima ko murafata umwanya wanyu mugasubiza uyu mwari ukeneye yuko mumuha ibitekerezo bibaturutseho. Murakoze cyane kandi Imana ibarinde aho muri hose, naho ubutaha. Bye bye.